Nikuwa mbere ukwezi kwa munani tariki ya 12/2024. Uyu ni umunsi wa 2025 umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Uyu munsi ni umunsi wacu wa mbere dutangira urugendo rwacu rw'iminsi 7 yo kwiriza no gusenga. Iki ni igihe cyo gusenga kugeza Imana yongeye kubaka bucya igicaniro cy'ubusabane n'ububyutse cyasenyutse mu buzima bwawe. Kandi gasana nibyangijwe n'umwanzi byose mu mibereho yawe. Amashimwe azongera azamurwe mu mutima wawe nyuma y'aya masengesho. Wakoze kuyitabira. Imana igufashe ifashe ibyawe byose wabuze ibizane. Isezerano ry'umunsi ndakugarukiye kandi nzagoza kwa amaso yanjye ndetse ngusukeho umwuka wanjye. Ezekiyeli 39 ku murongo wa 29. Ntabwo nzongera kubima amaso ukundi. Kuko nasutse umwuka wanjye ku nzu ya Isirayeli, niko mwami Uwiteka avuga. Imana yavuze ngo ntabwo izongera kukwirengagiza, ntabwo izongera kukwima amaso yayo, ntabwo izongera kutakwitaho, ngo ahubwo ndakugarukiye kandi nzagozaho amaso. Ndetse Imana igiye kugusukaho umwuka wayo. Hari umwuka mwiza Imana igiye kukuzanaho, hari umwuka w'imbaraga n'icyubahiro no gukomera. Tuzongera kwirengagizwa, tuzongera guhanwa, tuzongera gutabwa, tuzongera gusuzugurwa, tuzongera kubwirwa nabi. Byakire mu izina rya Yesu. Amaraso yesa gutwikire kandi amaso ye akubeho burundu none n'iteka ryose. Amen.